Rika ngushimire kandi nkomeza no kuguha ikaze. Wowe washyize urushinge rwawe kuri 88 n'ibice 8, 90 n'ibice bitatu ndetse n'107 n'ibice bitatu. Ziro grace rero nkuko mwabyumvise twinjiye mu mwanya mwiza w'ikigabo inshingano zawe mubyeyi aho turibira hamwe. Ese inshingano z'umubyeyi zitangira ryari zikarangirira hihe? Ese niki umubyeyi akagombye kuba akorera umwana kugira ngo yumve ko ayamuhaye byose amugomba? Hanyuma rero nkaba mbahaye ikazi, tugiye kubona kugera ku isaha y'isasaba n'igice, aho uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo ivuga ngo menya ngo menya uko uruhinja rw'amezi atatu rukorerwa isuku yo mu kanwa. Ese n'ubundi ni ngombwa ko uruhinja rw'aba rukorerwa isuku yo mu kanwa? Ibyo rero tugiye kugenda dusobanukirwa byinshi muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mubwira rero ko ushobora no kugira uruhare muri iki kiganiro unyuze kuri page ya Facebook, post yamaze kugeraho kare, nyarukiraho ni Energy Radio 88.8 FM. Niba rubwa mbere rero udukunde, hanyuma udufollowing, ubundi ujye handikirwa ibitekerezo, usigemo igitekerezo cyawe, ibitekerezo byanyu byose ndaza kugenda mbyakira uko biri bugende biza. Ushobora kudukurikira kandi unyuze no kuduhamagara kuri telefone, imirongo ya telefone irafunguye, muraza kugenda muduhamagara ni 0 7 0 3 2 11 11 na 0 7 2 3 7 0 9. Uko uruhinja rukurirwa isuku yo mu kanwa, uruhinja rw'amezi atatu, niko nibyo tugiye kwiga cyangwa se nibyo tugiye gusangira uyu munsi. Abahanga rero mu buvuzi bw'amenyo no mu ndwara zo mu kanwa bemeza ko ku mezi atatu uruhinja rwakagombye gutangira gukorerwa isuku yo mu kanwa. Ahangaha nubwo rero nta menyo ruba ruramera, kuko rero ngo hari utwanda, amasirika cyangwa se amashirika agenda asiga mu kanwa. Umwana rero niho bahira avuga ko yakagombye kuba yatangira gukorerwa isuku yo mu kanwa afite amezi byibuze atatu, ntumurangarane. Bavuga ko kandi rero ngo guhabomba umwana cyangwa se ibindi biribwa birimo isukari nyinshi atari icyo kibazo ku menyo y'abana nk'uko ahari ababivuga. Ikibazo ngo ni ukubiha nukubimuha hanyuma ntibahite boza amenyo cyangwa se ntibahite bamwoza mu kanwa. Mu kiganiro rero cyacu cy'uyu munsi tugiye gukomeza rwose tugenda turebera hamwe ibyo abahanga mu buvuzi bwo mu kanwa n'indwara z'amenyo bagenda bavuga. Watangira gukorera umwana isuku ya ku mezi atatu isuku yo mu kanwa, muganga rero w'amenyo Liandre bitwaye iki asobanura akamaro k'isuku yo mu kanwa haba ku muntu mukuru no ku bana, akanemeza ko kuva ku mezi atatu uruhinja rusukurwa mu kanwa kuko hari ababa batabizi.
avuga ati ubwo uruhinja rero rutangira kozwa mu kanwa rufite amezi atatu ni ukuvuga ko nta twinyo tuba tutaturamira na dukeya ahubwo nyine abafite ibihanga cyangwa se ibinyigishi nk'uko mu kinyarwanda babyita kubera rero ko abayonka ari uko abayonka urukoko rw'amashereka rugenda ruhoma cyangwa se ruguma kwishinya kuburyo iyo umwana amaze umwanya afunze umunwa utangira kumva ko yatangiye kuzana impumuro mbi mu kanwa akomeza agira ati rero udukoresho twayugenewe rero twifashishwa mu gukora isuku mu kanwa kuwo mwana w'amezi atatu ari udukoresho tujye dutandukanye umuntu akoresha ati ariko utanatubonye ufata agatambaro keza nk'utwo bakoresha kwa muganga ugashyira ku rutoki ibyo rero bigufasha kuhanagura kuri ya shinya y'umwana cyangwa se kuri bya binyigishi ukavanaho urwaruko ko rw'amashirika noneho rero amaze kugira amezi atandatu utwinyo rero tuba twatangiye kuza kugenda tuzamuka aho ngaho rero iyo utwinyo twatangiye kuzamuka naho utangira kujya ugenda utwoza ukoresheje ka gatambaro keza Muganga rero kandi akomeza avuga ko guha abana bombo n'ibindi biribwa bifite isukari nyinshi atari byo byangiza amenyo ikibazo ahubwo ngo nuko umuntu atayakorera isuku ngabikurikirane hakiri kare agira ati kandi guha umwana bombo shokora n'ibindi birimo isukari ntabwo ari byo bitera indwara zo mu kanwa nta nubwo ari byo bicukura amenyo ibyica amenyo rero ni ukurya ibiryo by'isukari ntiwoze mu kanwa kuko udukoko dukunda ibirimo isukari kari niko mikrobe zikunda niko na mikrobe ziturusha kubikunda bivuze ko rero komeza nkubwira n'impamvu uruhinja rukorerwa isuku rutangiye gukorerwa isuku yo mu kanwa ku mezi atatu atwe tugeze kumenya ko icyica amenyo ntabwo ari ukurya shokora cyangwa se bombo ahubwo icyica amenyo ni ukurya ibyo bisukari ntitwoze mu kanwa kuko uko dukunda ibirimo isukari ni nako mikrobe zibikunda kuturusha bivuze ko rero arizo zitera uburwayi kuko zihita ziba nyinshi mu kanwa ko birwanya rero ni ukoza mu kanwa buri uko umwana ariye bya bintu birimo isukari nyinshi cyangwa se uko umuntu mukuru nawe amaze kurya ibintu birimo isukari nyinshi agahita yihutira koza mu kanwa abahanga rero mu buvuzi bwo mu kanwa ndetse n'amenyo bakomeza bagira bati inama rero ababyeyi bagira inama ababyeyi yo gutoza hakiri kare abana kugira isuku yo mu kanwa umubyeyi rero ubwe akoza amenyo ye buri gihe umwana amureba bikamubera urugero bityo nawe akazabikorana akamenya ko atagomba kurya amatogeje amenyo kuko abamaze kurya kandi ibiryo amaze kurya kenshi yarije biba birimo isukari rero abirekeye mu kanwa niko kugenda bigakomeza bikagenda byangiza amenyo cyangwa se bigatera n'impumuro mbi mu kanwa ubushakashatsi bwerekanye ko mu kanwa k'umuntu habamo miliyari icumi z'udukoko cyangwa se za bakteri utwo dukoko rero tuba dufite amoko arenga 800 ku buryo muri mililitiro imwe y'amacandwe haba harimo miliyoni 750 z'utwo dukoko Nkomeza nkubwira rero ko ari nijije mukomeje gutega amatwi tukaba turi mu mwanya mwiza w'ikiganiro n'inshingano zawe mubyeyi ngende grace munezero rero turabona kugera ku isaha y'isasaba n'igice
urubuga rero kusha no kudukurikira unyuze kuri www.energy.rw. Iyo ni website yacu rero, unyarukireho udukurikire ku buryo buri bwa online. Usha no kudukurikira rero unyuze no kuri page ya Facebook, inyarukiraho post yamaze kugeraho kare cyane ni Energy Radio 88.8 FM. Niba ari ubwa mbere rero, udukunde, udufollowinge, udusangize inshuti n'abavandimwe, ubundi uje ahandikirwa igitekerezo cyangwa se ibitekerezo, usigemo ibitekerezo byawe, igitekerezo cyanyu cyangwa se ibitekerezo byanyu, ndaza kugenda mbyakira na yombi. Tumaze kubona rero ko muri buri mililitiro imwe y'amacandwe haba harimo miliyoni 750 z'udukoko twa cyangwa se za bakteri. Aha ngaha rero bakomeza kuvuga ngo iyo Kongo iyo ni impamvu abantu bagirwa inama yo kugira akamenyero ko koza amenyo buri gihe iyo barangije kurya ikintu icyo ari cyo cyose. Ngo kuko two dukoko twuzura ahasigaye ibiryo mu kanwa, ibyo rero nako bakubwira ngo ni naho rero haturuka uburwayi bunyuranye bw'amenyo n'ishinya, aho rero amenyo acukuka agahora arya umuntu. Igisubizo rero ngo nuko abari ukoza mu kanwa buri gihe uko umaze kurya. Ahanga kandi bakugira inama yo gukoresha umuti w'amenyo wabugenewe. Aho ngo rero ngamenyo acukuka gahoro arya n'umuntu, ibi igisubizo ngo uba akaba ari ukuyoza buri gihe n'imiti y'amenyo yabugenewe, aho byananiranye rero umuntu akagana abaganga. Nuko nguko bimize, aho byananiranye rero ukagana abaganga bakagufasha bakakugira n'inama y'uburyo wakwitwara. Irafunguye, muragenda muduhamagara ni 07 38 13 11 11 na 07 72 73 77 90. Tugenda twiganirira mu kiganiro n'inshingano zawe mubyeyi. Ndaza no kwakira ibitekerezo mwagiye mwiza kuri page ya Facebook. Ibitekerezo byagiye biza ari byinshi, ndaza kugenda mbicisha amaso. Yeah.
uyu rero ni mbonigaba mbonabanga w'irurindo agize ati amahoro y'Imana naba ni nawe nitwa mbonabanga Boniface rero mbakurikiye ndi gakenye mu yongwe nganzo umudugudu wa w'inyarubuye rero twabahaye ikaze mu kiganiro okay kango kosore gato bavuga uruhinja ntibavuga uruhinja sorry ubwo bakaba katwisobye urakoze cyane David rero Nsengimana yagize ati we are following you urakoze cyane Dominique yagize ati hello Grace ni Dominique rero mu gakenye ikidomo nanjye mfite uruhinja rw'amezi atanu ubwo ndumva iyo suku rwose umuntu yayimukorera nkeneye kwimenya ndagushimiye cyane urakoze cyane ngenda nakira n'abantu ku murongo wa telefone Energy Radio allo yagiye ndana cyane ndiye no ku murongo wa telefone ine radio allo allo niriwe neza niriwe turavugana nande uherereye he uravugana ingabire nande cyicuro yego najya mukaba kwishye cyane murakoze cyane hanyuma ikiganiro wacyumvise ute okay urakoze cyane rero nibitekerezo byaje biza kuri page ya Facebook uyu nguyu ni yamuremye rero Alex yagize ati mwiriwe neza ndi mu ruhango irwoga rero turi kumwe kandi ndabakunda cyane thanks uyu ni Bravane rika yagize ati mwiriwe neza nk'ibisanzwe n'umukunzi wanyu Bravane rero kukagihanga iburera mu murenge wa Nimba dukunda ibiganiro mudahwema kutugezaho aha urakoze cyane uyu ni Elias rero yagize ati ni Elias rero rusakara hano rero ikamuboga mwivire tubateze yombi gatanu kuri gatanu urakoze cyane nawe uyu ni Ndayizeye rero yagize ati ikinihira rero rurindo dukunda ikiganiro n'inshingano zawe mubyeyi kuko ababyeyi bigiramo byinshi mu burere bw'umwana urakoze cyane namwe mukomeze kugubwa neza natwe turabakunda kambashime rero mwige twabanye mu kiganiro n'inshingano zawe mubyeyi nkomeza kubararikira gukurikira gahunda n'ibiganiro energy radio komeza kugenda ibagizaho mukanya ku isaha isa sabazuje neza mugiye gukurikirana umupira wa Liverpool ndetse na Everton nizere ko muri buze kugubwa neza hanyuma tuzongeye tubane mu kiganiro cy'ubutaha ndabakunda ciao